Turabasuhuje mwese mukurikira ibiganiro byacu. Uyu ni wa mwanya mwiza tubagezaho amakuru agezweho mu Rwanda ndetse no hirya no hino ku isi. Muri kumwe nanjye Bikorimana Noel. Bwa mbere Kate Bashabe yahishuye ko afite umukunzi. Kate Bashabe uri mu nkumi zikundirwa ikimero akagira n'umuhate mu bushabitsi akora, yahakanye yivuye inyuma inkuru zamuvuzweho mu minsi yashize ko yakundanye n'umunyasenegali Sadio Mane, ndetse yemeza ko ubu afite umukunzi. Ni inkuru zongeye kubyutswa nyuma y'amafoto agaragaza uyu mukinnyi w'umupira w'amaguru akora ubukwe n'umukunzi we ku wa 7 Mutarama 2024, bamwe bibaza impamvu Kate Bashabe atagaragaye, niba koko bari inshuti gusa. Uyu mukobwa w'imyaka 34 yahakanye amakuru yakwirakwije ku mbuga nkoranyambaga avuga ko yibarutse imfura. Bashabe Catherine wamamaye nka Kate Bashabe yashyize umucyo ku bimuvugwaho kuko yabivuze byose ubwo yari umutumirwa mu makuru ya Radiyo Rwanda ku mugoroba wo ku wa 13 Mutarama 2023 ku bijyanye n'urukundo rwe na Sadio Mane. Mane yavuze ko iki ari igihuha cya mbere kandi ibyo gukundana bitigeze bibaho. Yagize ati “Ibyo bintu ntabwo ari byo, ibyo bihuha byose byatangiye nagiye kureba umukino wa Liverpool Sadio Mane yakinnyemo. Ibyo byavuzwe na Kate Bashabe. Mu by'ukuri nanjye byarantunguye nk'uko nawe ubyumva. Mu by'ukuri ntabwo nakundanye nawe. Narabivuze kuva mbere, abantu bakomeza kwivugira ibyabo, bakomeza kuvuga ibyo bashaka, banabihakana, ariko njye ntabwo nakundanye na Sadio Mane.” Kate Bashabe avuga ko kuri ubu afite umukunzi, ibyo kuba umubyeyi bizaterwa n'ubushake bw'Imana. Ati “Ndacyari umukobwa, ariko buriya igihe kizagera nanjye mbe umubyeyi, ni iby'Imana, umukunzi wanjye we arahari.” Ubwo yari abajijwe ibyavuzwe ko yibarutse imfura yabaye nk'uguye mu kantu. Ati “Ariko Mana yanjye naragowe, ntabwo ndabyara, njyewe ntabwo nabyaye, ariko ibi ngibi bijye biba n'isomo, abantu babyumve ko ibintu bivugwa hanze biba bitandukanye n'ukuri, bajye bemera ibintu bivuye kuri nyir'ubwite.” Ibyo byose ni ibyatangajwe na Kate Bashabe, umukobwa uzwi cyane, umukobwa ufite ikimero, ukunda kuvugwa cyane mu Rwanda. Mwakoze kudukurikira, mwari kumwe nanjye Bikorimana Noel. Ciao ciao.